Kasongo ye mobali na nga. I don't want peace. I want problems. Oh my God! Bombastic side eye. Meow, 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 meow. Meow, meow, meow. Guys, ndabasuhuje, nyita admin cyangwa se Gaston kuri More Trendings. Ubu rero ntabwo dutindamo kuko nje gusubiza ibibazo by'abantu bamwe na bamwe bagenda banyandikira muri comment ndetse bansaba serivisi zo kugira ngo mbereke ibyo ngomba kubakorera muri video y'ubutaha. None rero ubu ngubu hari ikibazo cy'umuntu wanjye wambajije ahantu ari amajwi abantu bakoresha muri comedy yavuye. Nicyo rero nje kubereka kugira ngo niba nawe ujya weditinga video, ugafata video ya Nyaxo cyangwa ya za Mitsutsi na ba Patino na ba Nzovu bose, ugakuramo ariya majwi kugira ngo ubone ama effect, biriya bintu bihagarike, ntabwo ari byo. Ngiye kukwereka ukuntu uyidownloadingira kuri website for free, ku buntu kabisa, kugira ngo nawe ariya majwi yose y'ama effect azajye akoreshwa muri video zawe nta kiguzi. Reka dutangire rero, ntabwo dutindamo. Icyo bigusaba ni ukuba ufite interineti ihagije nk'uko ubona nanjye nzifite zuzuye kabisa. Noneho icyo ukora, uraza ahangaha kuri Chrome. Buri telefoni yose iba ifite browser ya Chrome. Noneho ukande hano kuri Chrome, noneho uhite uza ahangaha kuri search. Uri kuhabona ahantu usearchingira ibintu ugiye kureba kuri interineti, wandikemo my instant, sorry, my instant Nigeria. Dore nguko uko byandikwa guys, utazabyandika nabi bikanga kandi wakagombye kubyandika neza kandi ukabibona. Dore nuko nguko uzabyandika, nurangiza ukore search kuri rya jambo ryawe umaze kwandikamo. Noneho numara kubyandikamo hazahita uhingukira kuri iyi page. Noneho urabona uzahita uza, aya magambo uri kuyabona, aya ngaya yanditseho the largest, yanditseho "the largest instant sounds buttons website in Nigeria". Noneho uhite uyemezaho, uyakandeho. Noneho yamara kuyakandaho, nta zindi process nyinshi cyane unyuzemo, uzahita uhingukira kuri ya majwi yose. Ndakeka uri kuyabona, ya majwi yose ngaya. Guys, ndagira nkubwiye ngo aya majwi ni menshi cyane. Aya ni ama effect abantu bafitiye amatsiko yo kumenya ahantu aturuka. Ubu rero dore icyo naje aha ngaha kubakorera ni ukubigisha kugira ngo buri wese ayo majwi azayisangemo, ndetse niba uneditinga video aya majwi yose. Sasa reka manze mbumvishe mwumve ko anakora, utagira ngo ni prank, kugira ngo tumve ko ari ibihuha. Kanze nkore kuri ijwi ryitwa Kasongo wumve. Kasongo ye mobali na nga. Ndakeka wumva ko bikora neza cyane. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus. Murumva ko aya ni amajwi kandi ameze neza cyane, aratunganyije. I don't want peace. I want problems always. Oh, no. Oh my God! Jesus is Lord. Oh, no. Meow, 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 meow. Ndetse murabyumva ko aya ni amajwi menshi cyane, ni menshi, ariko ni nkubwira ngo ni menshi wumve ko ari menshi, munyizere kabisa. Umva ni ubwo umuntu ushaka kugira ngo ayidownloadinge, reka nze mbereke ukuntu bazidownloadinga ukazibika kuri telefone yawe. Uraza ahangaha handitse share, kuri aka kamenyetso ka share mwese murakabona. Dore ni utu ngutu, utu tuntu tw'icyatsi. Noneho nurangiza urahingukira ahantu hano zigomba kujya, noneho uswipinge ujyana hirya ibumoso, urahita uhingukira hano. Uraza ahangaha kuri Files by Google, niho ubisevingira kuri telefone yawe. Kaze nko kwereka neza kugira habone aho ngaho neza kabisa. Noneho nurangiza, dore ubwo ngubwo, dore gutya zagiyeho. Urabona ko ndacuranga imwe kugira ngo mwumve ko bikunda. Urumva ko iri kuvuga nyine tu. Kasongo mbona Bino bintu wewe birakora. Songa libala. Ukuvuga ngo izi Oh, ni umuntu amaze kudownloadinga ashatse yazikoresha Kasongo mbona wewe. Videwo amaze kweditinga. Nkomeza kwibutsa gukora subscribe kugira ngo mujye mubona utuntu tw'ubwenge. Urabona ko nabikoze kugira ngo nsubize ikibazo cy'umuntu wambajije avuga ati: "Nyamuneka twereke ahantu twakura ama effect tugomba kweditingisha muri videwo." Mombali nanga. Nawe rero ushaka kugira ikindi Kasongo kintu mbona wewe. utubaza twagusobanurira, Songa libala. wakwandika hasi Oh, cyangwa se ukatwandikira kuri nimero ziri muri description, ubundi tukagufasha.